turabasuhuje bene data bakunzi ba Azaza TV. Imana ibahe umugisha, turabishimiye. Uyu munsi rero twagije umugisha cyane wo kwakira abakozi b'Imana. Ndagira ngo batangire babibwira rwose. Reka duhere kuri uru ruhande. Murakoze, ni Ndayishimiye Theodore, inshuti yanyu musanzwe mumenyereye. Ndashima Imana kandi ndabasuhuje mwese abazadukurikirana. Amahoro y'Imana bane nawe. Amen. Imana ishimwe. Reka twakire na mugenzi we hano nawe twibwire. Ndabasuhuje abakurikiye Azaza TV. Nitwa Byiringiro Gilbert, no mukatejiste mu itorero ry'Abanyamakana. Imana iguhe umugisha. Dushimye Imana cyane rero kwakira abakozi b'Imana. Ndagira ngo badufashe. Iyo urebye hanze aha hari ibintu byinshi abantu bagenda bibaza bavuga mu buryo butandukanye, ariko ndagira ngo mudufashe kubisesengura. Iyo mwitegereje mukareba, reka dufate ku bubatsi ingo. Reba abantu bubatse ingo cyane, ariko rimwe na rimwe ugasanga hajemo ibibazo, habayemo gutandukana. Ariko iyo twitegereje amatorero atandukanye bagenda basengeramo cyangwa se bateraniramo, usanga habamo ikintu cyo gutendwa, ugasanga bashyizwe inyuma y'itorero. Ndagira ngo muze kumfasha ndetse no gusobanurira abantu bakurikiye Azaza TV kugira ngo mbese ni iki mwavuga ku bantu bahagarika abantu bitewe n'uko batandukanye ku bibazo runaka, ugasanga barabatenze babashyize inyuma y'itorero, hari imirimo imwe n'imwe batemerewe gukora. Mbese mubivugaho iki iyo mubyumvishe cyangwa se iyo mubibonye? Ndagira ngo duhere kuri mwene data Theodore atubwire uko abyumva, hanyuma na mugenzi we Gilbert araza kumufasha. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Ni ikibazo gikomeye kuko nyine umuryango usenyutse, hari n'indahiro baba bararahiye imbere y'itorero, ku buryo rwose kubatenga biba byumvikana kubera ko hari inshingano batashoboye kubahiriza. Ariko ku ruhande rwanjye, njyewe ntabwo numva ko bagakwiye gutenga abantu babiri, kuko niba mu itorero harimo abakuru b'itorero, hakaba abajyanama, hakabamo ababyeyi ba batisimu, hakabamo ba pare na ba marene, bakajya mu kibazo cy'umuntu bagasanga umuntu umwe ari guhohoterwa, njye numva hakwiye gutengwa uwahohoteye undi, hanyuma udafite ikosa mu kubaka urugo rwe, ahubwo agasigasirwa agafashwa. Niyo mpamvu njye ntemeranya n'uburyo amatorero atenga abantu kubera ko bananiwe kubaka urugo. Kuko niba umuntu ari gukubitwa, niba umuntu ari gukomeretswa, ashobora gupfa, sinahamya ko hari umwana wawe ushobora kumubwira ngo guma aho ngaho wapfiye. Ariko muri iki gihe turimo n'igihe tugezemo, njye numva amategeko abasobanutse, inzego banyuzemo zisobanutse, aho baburaniye mu miryango bisobanutse. Njye numva rwose hari uruhande rumwe rutagakwiye gutenga. Nuko mbyumva kandi nkumva unagendeye ku byanditswe. Niba umuntu abaye ataye urugo rwe, ntagire urundi rugo ashakamo, nta n'impamvu yo kugira ngo umuke mu bana b'Imana, kandi aba agiye gukora n'undi murimo ukomeye. Ndumva mu magambo makeya ari uko mbyumva, ukoze amakosa ntabwo akwiye kuba koko intangarugero mu itorero, ariko kandi biragoye kugira ngo uvuge ngo abantu babiri ngo bose basenye urugo ari abanyamakosa. Akenshi usanga hari icyatumye urugo rusenyuka. Bityo rero numva nkurikije, hari n'abantu benshi nagiye nganira nabo bahuye n'ibyo bibazo, ariko njye nkumva ari nta mpamvu yo kumutera, nkumva rwose yakwiye gusigasirwa. Ariko iyo ngingo ntiriho nyine mu matorero menshi, ariko ibyo ntibimbuza kuvuga imyumviro yanjye. Njye numva abantu bose ntabwo njye nafata mu gatebo kamwe ngo mpagarike umuryango. Oya. Urakoze. Theodore aragira ati ngiye ku bwanjye numva ntabwo bagakwiye gushyirwa mu gatebo kamwe, ahubwo hagakwiye kurebwa uwateje ikibazo cyangwa se uwatumye ikibazo kiba, akaba ari we wagatenzwe, hanyuma uwahohotewe ntatengwe, akaba yasigasirwa mu itorero. Ese Gilbert, nawe ni kubyumva cyangwa wowe hari ubundi buryo ubyumvamo? Murakoze cyane. Njyewe ntabwo ndi bubyumve kuko wabyumva, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akajya kubana n'uwakunda akaramata.
ijambo ryitwa akaramata ni ikintu kitagira iherezo kitarangira. Ni ukuvuga ngo niba umuntu yiyemeje kubana na kanaka bakaba bakundanye, bagomba kubaka urukundo rwabo bakarushakira ibisubizo igihe rudahari mpaka kugeza umwe akuwe mu mubiri. Niko itegeko rya Bibiliya rivuga. Ni ukuvuga ngo igihe umugabo akiriho n'igihe umugore akiriho, iyo bagiranye isezerano ntabwo byemewe ko umwe acukubiri na mugenzi we. Iyo bayo gucukubiri rero tuba twanyuze n'ijambo ry'Imana. Ngira ngo murabizi ko amatorero menshi ya Gikristo tuyobwa na Bibiliya. Ni ukuvuga ngo tuba turikiriye amahame ya Bibiliya rero tuba twagiye mu myumvire yacu kuko njye niko mbyumva ntekereza. Ni ukuvuga ngo niba abantu babiri bagize amakimbirane, hagomba kubaho gutekereza kuri ayo makimbirane kandi agashaka igisubizo dukurikije amahame y'ijambo ry'Imana. Ariko Gilbert, ntabwo ujya kure yawe. Ikibazo cyarabaye, umuryango ujya gusenyuka ari ibintu birebire. Habanza kuza ikibazo ku bantu babiri, bakakibana mu cyumba, bagasohoka mu cyumba, kikagera mu bana, bakava mu bana, kikagera mu muryango, mu babyeyi baba bafite, bikava mu muryango, bikazamo ba marene tuba twarabahaye nk'itorero, nabwo bikananirana, bikagera mu muryango mugari w'itorero, bikanga, akajya mu rukiko, bakabona bagatandukana. Icyo mvuga ni iki rero? Hari abantu guhuza binanirana. Ari abakristo kuko ntabwo ingo ziri gusenyuka uyu munsi ari iz'abapagani. Ntabwo wambwira ngo umukristo ni muntu ki? Umukristo ni umuntu wese wemera ko Kristo ariho, akabatizwa, akakirwa, akajya mu bitabo by'itorero. Uwo ni umukristo. Hari ikindi turebe hose mu itorero? Umukristo w'iwawe, umukristo witwa ko ari uw'iwawe, ubarebera mu ngeso nziza cyangwa ureba aho ufite mu bitabo? Iyo tugiye kureba mu mubare nk'abanyetorero tureba mu bitabo, ariko kuba uri umukristo wanditse mu gitabo bitandukanye no kuba uri umukristo nyirizina. Ubu rero ntabwo turi kuvuga umukristo nyirizina, kuko umunyarwanda najya hanze agakora icyaha ni umunyarwanda wagikoze. Abe yasohotse ari igisambo, abe yasohotse ari muzima, kuva afite nationalite, afite indangamuntu y'u Rwanda, ni umunyarwanda wabikoze. Niba rero twemera ko abakristo bose ari abacu, bari mu gitabo, babatijwe, niba umuryango wasenyutse ni uw'abakristo, kuko ushingiye kuri icyo ngicyo ushatse kuvuga wasanga nta n'umukristo usenyurwa wababura, kuko akenshi ahabuze ubukristo nyabwo niho havamo ubwo gutandukana. Rero ntabwo umunsi ndakeka tutari kuvuga ku bakristo nyabo, ahubwo tuvuga ku muntu wari umukristo ahantu runaka bibaye ngombwa ko umuryango umunanira. Bimubaho. Nshingiye kuri icyo, buriya umukristo umubwiye neza ko ari umuntu wemera Kristo nk'umwami n'umukiza wakihana. Buriya iyo ugiye kureba ingo nyinshi zisenyuka muri iki gihe, ubivuze neza ko haba habayeho kutumvikana. Kuriya kutumvikana byanze bikunze n'ibyaha bidahurizaho. Buriya ahari amafuti n'ahari ukuri ntabwo ibyo bintu byahura, ahubwo hagomba kumenya ngo ese uko kuriye ayo mafuti ari he? Ayo mafuti yamaze kugaragara ntabwo aba akiri umukristo. Niyo mpamvu ntekereza ko itorero rifata umwanzuro wo kuvuga ngo abo bantu ntabwo bakwiriye gukora imirimo y'itorero. Kristo tubanze twumvikane. Mu gitondo mbere y'amaso y'abantu ushobora kubona ni umukristo, nyuma ya saa sita nkaba ntari umukristo, ariko ntibinamenyekane. Birashoboka ukurikije ibyo wowe uvuga. Bivuga ngo ntabwo gukora icyaha bituvana mu mubare w'abana b'Imana Yesu Kristo yatangiye amaraso. Ahubwo kunangira umutima ntitwongere kuva mu byaha nibyo bitugira ibicibwa imbere y'Imana. Ariko twabaye abakristo rimwe rizima igihe Kristo yatwitangiraga natwe tukamwemera. Ahubwo tubanze tumenye icyo turiho uyu munsi. Urampamiriza ko nta muntu usenya urugo ntako atagize, yaragize n'imbuto rwose zikomeye. Icyo wagenda ko abantu bose basenya ingo baba bakoze ibyaha cyangwa se baba bitwaye nabi. Akihangana akagera akananirwa akigendera. Tubanze tugarukira ahubwo ndashaka kubaza gusenyuka kw'ingo ntihari umuntu uba ari umukristo afite ingeso nziza urugo rukanamucika.
rukamunanira ntabwo bibaho. ngiye guha urugero ntabwo bishoboka. ngiye guha urugero niho uraza kubyumva. hari abantu dufite umuntu akaba ari umugabo cyangwa umugore, umugabo akanga kunyurwa n'urugo yashatse, akajya mu busambanyi igitondo n'ikigoroba, akagurisha umutungo akawujyana wose. umugore yazajya kubona ko abana be bashobora kuzapfa no kwiga badashoboye kwiga, akavuga ati reka ndebe kure nderere imana njye naho uriga mbere. Ufite abana 5 isara na nyirayo, ibintu byose ari kubigurisha. Aho ni ku rugero rumwe rw'abadamu. Aho kugira ngo ibintu byose bishire abana banjye bazicwe n'inzara, nabivangura hakiri kare abana banjye nkagira utwo mbareramo, kuko mbona ko bitazashoboka. Uwo muntu abatekereje kure. Iki niko mbibona. Icya kabiri rero, umuntu n'umudamu, buri mugoroba umugabo araza agakubita, buri cyumweru ajya mu bitaro kubera inkoni. Nibo bantu bateje induru mu mudugudu batuyemo. Muri ibyo umugabo ntamushaka byanga byakunda, aramubwira ati mvira aha, utamvira hano nzakwica. Amaze kumurema ibiguma, yarihanganye amuregera abantu benshi birananirana. Uwo muntu ashaka kuvuga ati kugira ngo nkomeze gupfira. Icyambere namwica umugabo arafunga. Uwapfuye ntari burere babana, afite abana b'impinja. Ugasanga umugore ahita avuga ati reka mfate abana banjye ngende njye kubacira iki inshuro. Uwo muntu wajyanye abana be muri ubwo buryo, itorero ryari rizi, yatabaje itorero 3, 4, 5 ntibishobore kugira ngo ryigishe uwo muntu wabo areke kurwana. Wasezeraniye aho ngaho. Reka tubyemere ko niba izo ngeso zaje ni imbaraga nkeya z'itorero, kuko twagombye kuba twarigisha abantu bacu kubana neza. Itorero ryagombye ko ryagisha abantu kuko niba bavuga ngo wigisha umuntu mu bana, mu gitondo agashaka gukubita umuntu kugeza igihe amwikiza, ni ikibazo gikomeye cyane. Uwo muntu niba agiye akajya gucumbika harahiriye kugira ngo arere abana, kugira ngo atanapfa, uwo muntu njye numva n'itorero ryakwiye kumugemurira abana, rikabagemurira, rikababwira ngo mubeho kandi mukomeze iki ubuzima. Ahubwo njye ikintu ntemera ni umuntu usenya urugo kubera ko yafashe umugabo wari gusambana, yagerege nawe kabindana. Sinzi buriya umuntu witwa, iyo umuntu yitwa umukristo yagize mu itorero, itorero rikaba ryamufasha. Buriya uzasanga abantu benshi badukaho n'ibibazo n'ingeso runaka zituma bahagarikwa, biriya bintu bifite imvano. Niyo mpamvu itorero nariyo habayeho iyo mpamvu itareba kuri kanaka ni kanaka ni kanaka ni kanaka, kuko imitima y'uburyo abantu bakize ntabwo twe abanyetorero tuba twitaye kubireba. Nta nubwo mushinzwe guca imanza. Twebwe icyo tureba uyu muntu akora ate. Ariko niba rero twamaze kubona ko umuntu akora tukabona bihabanye n'ibigenewe, ntacyatuma tutamuhagarika. Reka njye naganiye n'abantu benshi, ku bagabo n'abagore, singuca mu ijambo nshuti yawe. Naganiye n'abagabo, naganiye n'abagore, usanga bafite igikomere ubugira kabiri. Araje asezeraniye mu itorero ryanyu, murabyinye murishimye. Arakubiswe, aratabawe, nibyo mumugezeho. Umugabo arigendeye, aramutaye. Umugore muri korali, ibaruwa ihitiza, hagarara. Kwigabura, hagarara. Ubwo mu mutima arahita agwa, asubira inyuma no kwinjira mu rusengero, ntaragira ate, ntararwinjiramo. Kandi ari kurwana intambara ikomeye. N'abagabo nuko nguko. Nzi abagabo benshi kubera uburyo amategeko yagiye ahinduka. Buriya hari ikintu mu muco nyarwanda ntabwo twumva ko umugabo ashobora kurenganwa n'umugore bikageraho umugabo abura ubuzima, ariko barimo. Hari ikintu itorero, hari ikintu Pawulo yavuze mu rwandiko rwa kabiri cy'Abakorinto n'igice cya 4, turasoma nk'imirongo ibiri yonyine. Haravuga ngo ibya Yesu Kristo ni byo Pawulo abwiriza. Umurongo wa mbere avuga ngo nuko rero ibyo ubwo dufite uwo murimo wo kugaburira iby'Imana kubw'imbaraga twagiriwe, ngo ntiducogora, ahubwo twanga ibiteye isoni bikorwa rwihishwa, tutagendeye mu buriganya kandi tutagoreka ijambo ry'Imana, ahubwo tuvuga ukuri tweruye, bigatuma umuntu wese adushimisha umutima we imbere y'Imana. Ni ukuvuga ngo tushingiye kuri iri jambo,
uriya muntu yamaze kugaragaraho ibiteye isoni bidahamanya n'amahame y'ijambo ry'Imana, byaba bituruka ku ruhande cyangwa bidaturuka ku ruhande, itorero rikumirira kure kugira ngo ejo ijambo ry'Imana ribwirizwa muri rya torero ridakozwe isoni n'imirimo y'uriya muntu. Ntibibujije ko n'ubundi itorero ryakomeza kumutekerezaho ariko adahakora ya mirimo igaragarira abantu bose kandi bazi hanyuma rigakurikirana imirimo ye. wivuga ngo ntibibujije ko uri umuyobozi. hari urugero wari wabona rw'umuntu wasengera urugo itorero ryakurikiranye inyuma rikamufasha nk'ubu nkanji wanjye yewe iyo umugore n'umugabo batandukanye ku bibazo runaka ndabahagarika, ariko nyuma yaho ukajya kubona nkagira ishyaka ryo gukurikirana ngo menye ese niki cyateye kiriya kintu. Iyo menye ngo kiri ku mugabo tugira uburyo tuganira nkamucyaha kubw'ijambo ry'Imana, iyo menye ngo ni ku mugore tugira uko tuganira tukabicaha kubw'ijambo ry'Imana. Naho aho rero niho cyakubaza, iyo usanze umwe muri bo nta ruhare yabigizemo, umwe muri bo ntabwo bibaho umufashe hari ikintu utagomba kujya tuvuga niba ngo ntibibaho, bishobora kuba wenda biri kuri bake ariko ntiwavuga ngo ntibibaho. buriya hari ikiganiro cya mbere natanze ku rubuga kuri cano kivuga ko bigoye kugira ngo usenye urugo undi muntu atagizemo uruhare. Akenshi usanga intege nke z'umubiri zagiye umwe yakoze ibikosa undi afata ibihano amuhanisha ibi, hari abahita batandukanye uburiri, ugasanga nibura bombi bashobora kuba bagize, ariko hari n'ingo par exception ugeramo ugasanga umwe ni inosate ntacyo atakoze ntako atagenje. uwo rero niwe ndi kuvugira uyu munsi, uwo ngo uri inosate ugakurikirana amakuru mu rugo ukamenya nta kibazo yateje turutse kandi bukavugaritse umuryango wose. Ni ukuvuga ngo kubw'ikosa ryaturutse mu muryango ararizira mpora abana gukiranirwa base bakurusa biraza bibeho kugeza ku buvivi. reka nkubaze ubu ko uri Theo, ubu ngubu ufite igikomere ku mubiri wawe, wenda igikomere kiri ku kaboko cyangwa se kiri ku kaguru, wakuvuga ngo ntacyo bitwaye kubera ko cya gikomere kiri kuri kakaguru ahubwo nakavura ntabwo rero mvura umuntu nahagaritse. ubu se nuvuga ngo uriya ni urugingo rwacu yakomeretse. ijambo rya mbere mu gukomereka kwe ni uguhagarara, hari ikintu cyane guhagarika, cyangwa ijambo rya mbere kwari ukugira ngo mvure iki gikomere ubwene egera hano hafi, hari ikintu mufashe. Hari ikintu abantu bubatse ko bagomba kumenya. Bibiliya nivuga ngo iyo umuntu yashatse uwo bagomba kubana baba umubiri umwe, kandi uwo mubiri umwe ntushaka kuwutandukanya, kandi uwo mubiri umwe ntushobora kuwutandukanya. nanjye ko ntawe ntandukanye. Noneho rero niba uwo mubiri utagomba gutandukana, bisobanuye ngo akaboko nikarwara cyangwa se umutwe n'urwara cyagiye umuntu arembye, ntabwo akaguru kazavuga ngo reka mpaguruke nigende, kuko babantu bubatse. Nabyumvishe none ushigikiye ko abantu bakomeza kuba mu rugo rumwe bakagera aho bicana kugira ngo banambe ku mabwiriza y'itorero. Bagira gute kugira ngo banambe ku mabwiriza y'itorero? Icyo mpamya kuko muri uru Rwanda urabizi mu myaka yashize tumaze iminsi twumva umugabo yishe umugore, umugore yishe umugabo. Abo ngabo nibo bamaritime wemera barwanira mu rugo kugeza igihe umuntu umwe apfa. Hari ikintu buriya nubona urugo rusenyutse, ndashaka kugira ngo bandisubize aho ngaho, kuko dufite abantu uyu munsi dufite impfu nyinshi ziri guturuka mu mibanire mibi y'urugo. Donc ndashaka kubaza uyu munsi, kandi biri kuba mu ngo z'abakirisitu, ndashaka kubaza uyu munsi icyo nicyo ushyigikiye kugira ngo umuntu anambe ku rugo rwe, nabona anari buhapfire ahagume kugira ngo asohoze isezerano. Twatangiye muri topics umunyamakuru atubwira ngo dushyigikiye ko itorero risena cyangwa se ritenga uriya muntu watandukanye. Ni ukuvuga ngo twebwe dushingiye ku mahame y'ijambo ry'Imana. Ijambo riravuga ngo mwene so yadukohora iki, reka nanjye noneho musomere ijambo akamansoze mwene so yadukohora iki, uzamusange niyanga umutezi babiri, niyanga umutezi itorero n'itorero n'ibyanga. Kuko reka nabyemeye. Hari ikintu nshaka kugira ngo Gilbert yumve. Ntabwo nigeze nanga
gutenga no guhagarika bibaho binarakwiye, okay, ariko harebwe ukwiye gutengwa muri ni muntu ki muri ba bantu babiri. Njye naho ngaho njye ntabwo simfite itorero, ndi umukristo usanzwe, ndi umuvugabutumwa, ariko ndamutse mfite itorero ntabwo nahagarika abantu bose, kuko ntabwo nahagarika umuntu uri kurara kubitwa n'umuntu uri gukubita ngo bose bafatire mu gatebo kamwe. Sinahagarika umuntu wagurishije ibintu byose by'umuryango byashatswe n'umuryango ngo niba undi yamubwiye ati sindi businye ahita atangira kuvuga ngo rero vira aha, nawe undi babwiye ngo vira aha ngo nawe muhagarike. Oya, byanga byakunda abo bantu bose njye nabafata, avuga ngo uyu nguyu biragaragara ko ari urugo rwagize gute rwananiye, none rwo rwamunaniye ndafata njye niko nabigenza. uwo nguwo ufashe akabari he, uwo nguwo udafashe akabari akajya kwigishwa, ariko njye sinatenga uwo muntu uteye. Mwenda turi munsi gukomeza, reka nibyo nashaka kubwira ko ibyo ari byo byose abantu baba bakwiye kureba uwo warenganye kuko afite ikindi gikomere agafashwa. Kuko niba wibuka neza, hariho n'ujya mu rukiko kubera iryo sezerano nuko yigishwa akavuga ati ngiye sinshaka gutandukana nawe, ariko bikarangira urukiko rubatandukanije kuko rubona ko abantu bashobora kwicara. N'uwo muntu rero wahawe gatanya ku itegeko, nawe itorero rikaza rigahita rishyira hanze. Reka nifashe ijambo ry'Imana hanyuma mu mwanya uze wenda kugira icyo ubivugaho tunasoza, kuko nta kiganiro kidasozwa. Wenda dushaka kuzongera kugaruka, ariko navuga uko ntekereza, navuga uko njyewe muri rusange nabyumva, navuga ko abantu babiri batandukanye nareba ufite amakosa akaba ari we ntenga, ariko gutenga abantu babiri bose ngo uko batandukanye njye numva atari byo. Muri Matayo igice cya 19 uhereye ugeze ku murongo wa 7 hari amagambo babajije cyangwa se amagambo ahari ngo baramubaza bati niba ari uko ni iki cyatumye Mose ategeka ko umugabo aha umugore urwandiko rwo kumusenda abone uko yamwirukana. Ku 8 arabasubiza ati Mose yabemereye gusenda abagore banyu kuko imitima yanyu inangiye, ariko uhereye mbere hose ntibyari bimeze bityo. Ariko ndababwira yuko umuntu wese uzasenda umugore we atamuhora gusambana akarongora undi azaba asambanye, kandi ucyura uwasenzwe nawe aba asambanye. Abigishwa be baramubwira bati iby'umugabo n'umugore we niba bigenda bityo, noneho kurongora si byiza. Ntiriwe nkomeza aho ngaho, ku bwanjye nkurikije amagambo Yesu yabasubije, twagakwiye kureba umukristo ku buryo n'igihe azahura n'igikomere cyo gutanga, ahubwo azakomera ku mukristo ntiyongere gushaka, ntazane undi. Ahubwo ibiri uyu munsi ni uko uzize umuntu gusambana, ejo nawe ukajya gusambana. Ariko gutenga nta kuri twabigenza, ni itorero ryabisemo indi murongo umwe, ariko gutenga abantu bose nk'aho ari abanyamafuti mbona atari byo. hari ikintu avuze ngo Mose yabibemereye kuko imitima yabo yari inagiye pe, imitima binangiye, nawe ibinagiye. kuko ngo itorero naryo impamvu rifata abo bantu rikaba risa n'iribaciye, ntabwo bavuga ngo nuko bamuciye kugira ngo tuzongera kuvugana nabo cyangwa se kumwegera, ahubwo bamuhagarika mu mirimo mu gihe bagikurikirana ngo bamenye ikibazo wa muntu yagize gute afite. Hariho n'abo basoma ko atemerewe gusenga. Ese ntabwo uzi ko hari n'igihe umuntu afata akajya gusenga atagereranya no mu iteraniro ku giti cye, bakaba bati genza ngo ngiye gusenga iki kintu akagenda agafata umwanya wo kugisengera. Urakoze cyane inshuti y'Imana. Ibi byose tuba tuvuga abari kugira ngo n'abantu bumve. Ngiye nkunze kubwira abantu ngo niba warahuye n'icyo gikomere, komeza ubuzima buriho, ushakishe mu maso h'Uwiteka cyane, urebe ibyo Uwiteka kwemerera, kuko ushobora kuba warahuye n'igikomere kigutunguye, birashoboka.
nabwo wenda abandi bazatwumva bakomeye n'abazi iby'amategeko n'abazi iby'amatorero cyane kikamutungura n'itorero rihagarariwe bashaka kuza n'itorero rihagarariwe ya ku bwanjye uharenganye ku bwa Gilbert birakwiye ko uhagarikwa birakwiriye ngere nakubwira ngo humura komeza urugendo Imana yose abantu izi uwarenganye n'utararenganye niba urwo rwawe rwarasenyutse ubigizemo uruhare uzabihanirwa ariko niba rwarasenyutse nta ruhare ubigizemo nge nzajya mwegera mubwire ni humura komera turimo dusoza twongera nako kavuga ngo naho amatorero abo yaciye ntabwo bivuze ngo ntabwo ugomba kubegera ngo bakomeze kubasagira no kumenya ibibazo bafite n'amatorero nabegere nicyo kibazo n'amatorero nabegere ariko nzi ko bahita babibicibwa oya ntibakabibicibwa aho babikoze ntibakabibicibwa bajya babegera abo bantu babaganiriza bashaka kongera kubahuza ariko hari n'abahise bashaka ku buryo bw'ura bitagishobotse kandi n'uwo nguwo akaza niba azahera iyo kandi uwo yari yishingikirije yaramutahita n'itorero naryo rihita rifata uwo nguwo wasigaye riramuca uwazagira ate ngo tuzaza twibaza wese gukurikiraho ngo mbese uwo azaherayo uwo yari ategereje ko yishakiye ariko ashobora kumutegereza murakoze Imana ibahe umugisha turasoje ntekereje ko byumvikanye hanze ahantu bafite ibikomere kandi byinshi ubwo rero bisaba ko abanyamatorero baba hafi bakabakomeza byashoboka bagasubirana ngira ngo ini episode ya mbere tuzaza ubutaha twibaza n'ibindi ese tuzaba turimo twibaza ngo mbese ubundi abantu batandukanye yaba mu byemewe n'amategeko birakwiye Imana yemera ko bongera gusezerana asezerana n'undi kandi uwo basezeranye agihari barasezeranye kubana akaramata ibyo nabyo ubutaha tuzaza tubyibazaho rero Imana ibahe umugisha reka Theodore adusengere rwose Imana ibahe umugisha Uwiteka Mana yacu turagushimye ubwiza bwawe hanze aha hari abantu benshi baremejwe n'igikomere cyo gusenya urugo turasenze ngo izitarasenyuka uzikomeze uzubake abasenyutse wongere ubahuze abafite ibikomere ubomore abaciwe bakajya kure yo gusenga bongere bagaruke bibuke ko ari Imana umuremyi humuriza imitima y'abantu bawe ukomeze kuduhaza ubuntu bwawe kandi n'ubu burwayi buriho bwa covid ubudukize kugira ngo twese tugushimire urakoze ubu n'iteka ryose